byerekeranye n'uko imipaka izafungurwa cyangwa se ibiteganyijwe n'uko kuri ubu imipaka ikomeje gufunga kandi nk'uko tugenda dufungura ibikorwa bitandukanye cyangwa se n'igenzura ryabanje gukora ku buryo ikibuga cy'indege cyafungurwa naho n'ibintu bigomba gutekerezwaho tumaze kumenya uko icyorezo cyifashe mu gihugu nk'uko bigenda bikurikiranwa na Minisiteri y'Ubuzima ariko no kumenya uko icyorezo no mu bihugu duturanye nacyo cyifashe ku buryo ari ibintu bigomba kubanza kuganirwaho no kwemeza n'inzego zitandukanye ziri muri COVID-19 Steering Committee hanyuma bikagezwa ku nama y'abaminisitiri nk'uko bisanzwe ariko muri iki gihe nk'uko mwabibonye mu myanzuro inama y'abaminisitiri yabaye ku wa mbere nta giteganyijwe mu gufungura imipaka urwego rwa ESC hari system twashyizeho ifasha kwihutisha cyane cyane kugira ngo ibihugu bishobore guhana amakuru ku bashoferi bashobora kwambuka imipaka babanje kwipimisha ikibazo cya COVID aho wasangaga ko buri gihugu kugira ngo gipime umushoferi winjiye bategereze kumuha results byatinzaga cyane imizigo ugomba kwinjira ariko iyo Regional Electronic Cargo Tracking System yatangijwe mu kwezi gushize kwa cyenda ubu irakoreshwa byaba hano mu Rwanda, Kenya ndetse na Uganda kugira ngo umushoferi adatinzwa no kuba yakoreshwa iyo test ahubwo abanze kwipimisha nibona nta burwayi afite ashobore kuba yakwambuka umupaka mu gihe cyihuse kandi tugabanye ubukererwe twari twabonye mu mezi ya mbere ya COVID ikaba rero ari progress tunashima cyane ko ibihugu byashoboye kumvikana kuri iyo cargo system ku kibazo cy'ubutaka bwari bwarahawe u Rwanda bwageze aho bukagera ibibazo kubera umushoramari wavuga ko ari ubwaba ariko icyo kibazo ubu cyarakemutse ku buryo mu Rwanda n'ambasade y'u Rwanda iri Nairobi yashoboye kubona icyangombwa cy'ubwo butaka ku buryo ubu noneho dushobora gutangira gutekereza uko byaza umusaruro ku butaka bwa Djibouti hari proposal nk'u Rwanda twari twahaye igihugu cya Djibouti yuko tubona twakoresha ubwo butaka ibyo biganiro rero bikaba bihari uko twe twabyaza umusaruro ubutaka buri muri Djibouti ariko hari n'ubutaka u Rwanda rwari rwahaye Djibouti muri Kigali Special Economic Zone ibyo rero ni ibiganiro bikomeje hagati y'ibihugu byombi ku buryo projects zatangira ndetse n'abikorera mu Rwanda bari batugaragarije ko nabo bakwifuza kubyaza umusaruro cyangwa se guhabwa amahirwe bakaba nabo bakorana na government kugira ngo bashobore gushyira ibikorwa by'ishoramari kuri ubwo butaka abo nabo rero twarabibemereye ariko dutegereje igisubizo cya government ya Djibouti hari indi mikino itarafungurirwa cyangwa se n'ibindi bikorwa by'ubucuruzi nk'amabar nabyo bitarafungurirwa n'inama ya cabinet yo kuwa mbere ushize ntabwo byemerewe gufungurwa kubera ikintu twabonye nuko byaba mikino y'amahirwe cyangwa se bar ni ahantu abantu bajya bakaba baba benshi ahantu hamwe kandi tugasanga tugomba kureba uko icyorezo kigenda uko kigenda tukirwanya hari ingamba zishyirwa mu bikorwa kugira ngo n'ibyikomba n'ibisabwa byaba abari muri iyi sector y'imikino y'amahirwe kugira ngo baba bemerewe hari ingamba twari twaganiriye nabo ndetse dukorana inspection aho bakorera cyane cyane tugira ngo tunirinde bajyaga bafungura aho bakina iyo mikino y'amahirwe ku buryo butemewe inspection yakozwe mu kwezi kwa munani ariko tuba dutegereje gato kuba twabemerera yuko bafungura kuko nko mubizi mu mpera z'ukwezi kwa munani niho icyorezo cyari abanduwe na COVID bari bongeye kwiyongera mu gihugu ubu rero mbere y'uko uku kwezi kurangira turashaka kongera gukora indi inspection cyane cyane duhereye mu mujyi wa Kigali hanyuma tukemeranya n'abari muri sector y'imikino y'amahirwe kuri guidelines cyangwa se ibyo bagomba gukurikiza mbere y'uko twongera gusuzuma tunafatanyije na Minisiteri y'Ubuzima
kugira ngo nayo irebe ko uko biteguye na plan dufite yuko twabafungurira tuyemeranyaho hanyuma mbere y'ukwezi kwa 10 tukizera ko gahunda yuko bagenda bafungura ariko bakurikije ingamba zo kurwanya COVID kandi ari nako twirinda yuko hagira abakongera no gufungura ibikorwa bitari byemewe nabyo tubyirinda ariko izo guidelines zaiza hawe izo companies zikora amahirwe inspection igakorwa ariko twari dutegereje kongera izindi inspection tukaba atari n'ibyo twanoza muri izo ngamba zo kugira ngo bitegure gufungura hanyuma tukaba twizera ko ukwezi kuzarangira twemeranyije nabo gahunda ndetse tunafatanyije n'izindi nzego kugira ngo bemererwe.